ya so, ntibikugira umugabo wa nyoko. Kandi iyi imvura iri kunyagira, nawe ushaka kunyagira, iyi si isakaye. Oh, mwaramutse. Utasobanze. Fresh yose. Umeze neza. Eh, nanjye meze neza. Sawa. Mbese fresh ariko? Ntari bishyira nuzi ibikombe ngo tuvugane, nta kibazo. Ufite ubwoba. Ushaka tuvugane se? Ufite ubwoba manzi, nicyo kibazo gihari. Okay. Meze se? Ariko Icara. Uko ndi kumva ubona ufite ubwoba cyane. Ariko wanambwira gushyamagaza. Oya, icara tuganire manzi. Birabujijwe, bakubujije kwicara se? None se tukaganira. Sha, kugira ngo wageze. Kuko usubira ababyeyi bitera ikibazo cyane cyane umwana nkawe kubura umubyeyi ukiri mutoya. Siko umwana nkawe rero byonyine kubura ababyeyi ungana gutyo ni ikibazo gikomeye cyane. Gusa wowe uri muri famiye kandi ndabona nta kibazo ufite. Famiye yanjye kubitindaho cyane barakubangamira se? Ako ufite ubwoba, sinzi niba ntabwo bafite akazi, ntabwo bafite, ahubwo se nawe si uri muri ya yes hano muri uyu muryango. Wowe ntabwo wawe Mvana iki se? Ni hari ikintu hari ibintu wari uzi kuri ba muryango wanjye cyane rwose, nubwo nabashaga kuba nagaragara ngo wenda ube wambona, ariko then nari muzi cyane, ndetse n'ibyago wahuye nabyo narabimenye. Ariko mbere na mbere ihangane, kandi wowe ukomere gusa, ukomere ntuherane n'agahinda kuko wagize ibyo byago. Then n'abantu bari hano mu nzu ntabwo bazi icyanzanye. Then nanakugurira imyenda, ariko sinzi, ariko ku ishuri uri kwiga cyangwa wapi? Kuko uko byagenda kose ndi umuntu mukuru, ndi gushona, nubwo utari kumbwira buri kimwe, ariko nabonye ibyo utekereza. Ntabwo wishimye mwana, urikumva? Kandi wumve ngo sinagomba kukubwira ibintu byinshi, ufite mushiki wawe. Wahita uvuga neza. Wowe Manzi, bite se chérie? Umeze neza? Se Manzi, ko utanakarabye umupira ntiwawurayemo? Jya gukaraba uhindure n'imyenda. Sibyo? Sibyo se? Ngaho haguruka. Twara turiya tuntu. Sibyo? Waramutse chérie wanjye. Umeze ute se? Oya, ariko naje mbanza kuvugana n'uwo mupeti nawe urangaje kwanura ibintu bateka muvugisha, ariko bakuvugisha nta kibazo, biragenda ariko. Biragenda. Ni amahoro se? Cyane, amahoro, nta kibazo pe. Ko wadusuye mukuru wawe adahari se? Ese mukuru wanjye shana, ndizera ko nawe ariko nta kibazo kuba naje aha ngaha. Hari ikibazo gihari se? Ni karibu, si iwanyu se? Ni karibu, urisanga. Ariko Manzi ameze neza ariko. Manzi ameze neza, nta kibazo afite. Uragenda. Kubera iki? Ndi kukubaza nyine kubera ko Adeni ntabwo nshobora kuganira na Manzi ngo biragenda. Ngomba kukubaza nk'umubyeyi wamusigaranye. Biragenda cyane, ameze neza, ni umwana umeze neza, nta kibazo afite. Manzi ariga. Urabona aje ejo bundi, kandi nta n'amanota ahagije nyine yari afite ngo uhite mubonera ikigo, ariko nibyo ndi kwirukamo, vuba aha Kigali aba yakibonye. None se ujya ugerageza basi kumwicaza ukamuganiriza nk'umwana wawe wagize ibyago? Sinjye umubyeyi yasigaranye se, muri hafi kandi mufata nk'umwana wanjye, nta kibazo agomba kugira. Ukageraho ugafata wa muhungu wacu ukabicaza ukabaganiriza, kuko uriya muhungu agomba kumubonamo nk'umuvandimwe uko byagenda kose. Ese kumbona Manzi wamutinze wo, hari ikibazo yakubwiye afite muri uru rugo? Na wumve ngo nta kibazo gihari, ariko Manzi ni umwana, Uriya ni umwana wa famille, kandi ndizera ko uwo ari we wese yaza akaba umwana, kandi ntabwo mwese wakishimira ko yabaho anatiga. Nga nkorere iki se? Hmm? Nga nkorere iki? Agomba kujya kwiga, sibyo? Nimba atarajyayo muri iyi minsi, ariko ndimo ndamushakira ishuri kuko agomba kwiga. Ni njye nyine yasigaranye, ndumva nta mpamvu yo kuba atakiga. Okay, ntaribi kajye kuruhuka basi. Nta kibazo, nanjye ndaje nshaka utwo mutegurira. Tuze gusubira ntacyo. Sawa sawa. Witeho kandi. Mana yanjye! Manzi, Manzi, Manzi ko yari yicaranye n'uno mupapa, Manzi ko ambonye akikanga, Manzi Manzi yari yicaye mu ntebe ari kumwe n'umushyitsi. Iki cyana ubu nticyandaburije, ariko ntacyo arye ndye. Mwana wanjye jya koga ku ishuri. Byaryoshye. Ese muvandi, ejo wari wagiye? Se ko nari niriwe ryamye nanjye si ibyo nari ndimo, nuko nyine. Ejo narinjiye, nari mvuye ku muhanda, nkinjira muri ino nzu kubiswe n'inkuyo ku zuba, nasanze Manzi yicaye hariya na wa mushyitsi wacu. Umva, narababonye numva ndapfuye mbese muri make. Habaye iki se kandi? Umva nkubwire, ejo nari mvuye ku muhanda, ndinjira nsanga Manzi na wa murumuna w'umugabo bicaye hariya. Ntimubona cyakora amabere yikoze ntuzi. Bari mu biki se? Bimeze biti? Ubona bahuje urugwiro, Manzi yibebeje, yigize umwana mwiza, eh? Cyakora nawe akimbona yabuze ayacira nayo. Buriya se ati iki genzwa n'iki, baraganira iki, bimeze biti? Ikintu cya mbere kirimo, yarambajije ngo ese Manzi arishimye? Nyine barambaza ngo Manzi ariga, ndavuga ngo ndamushakira ishuri. Manzi ameze ate? Aratinyuka arambwira ngo njye gufata umwana wanjye ngo muhe umwanya wo kuba ari kumwe na Manzi. Musubiza iki rero? Kariya gahunda ntabwo nafatana nayo. Ariko se buriya ugira ngo nimba arimo arazana ibintu byo kwiga, ndumva wakoroshya ibintu ukamubwira ati ibigo by'i Kigali birahenze. Birahenze. Nk'umuntu umufitiye impuhwe ushobora kumubwira akamujyana akajya kwiga mu cyaro. Akamujyana mu cyaro. Akagenda akakuvira, ukareba ko waba uruhutse. Bagiye kumuzanira hano se batabareba? None arashaka iki rero? Ngo Manzi ajye kwiga, Manzi ngo ajye abaho neza nk'umwana wanjye, ngo Manzi njye amufata nk'umwana wanjye. Nyine we mubwire ngo ibigo by'i Kigali birahenze, hanyuma mujyane mu cyaro mu ntara bajye kubana, murihirire nimba mushaka. Byumvikana. Mana yanjye, sinzi. Ese uyu aba yagiye kaba atanaje ngo aragufashe? Ubundi ejo wari wagiyeho? Hari muri game. Nari nagiye umushuti wanjye wari wampamagaye. Ariko iki cyana cyawe nacyo kigize ikirara. Nimba hari ikintu ndi kurwana nacyo. Mwiriwe. Mwiriwe. Meze ute? Bidasubiza abantu, Manzi, basubize abantu, bite? Manzi, bite? Meze neza. Tishamanzi. Gusa Manzi, uyu mupira w'iri zuba bite? Manzi akunda uno mupira, ntiwamubwira ngo wuvemo, reka reka. Ko Manzi mugiye heza? Ndamujyanye, ngiye kumugurira imyenda. Mama, uzi ko Ugira ute? Ngiye kumugurira imyenda. Hari ikibazo Manzi kiriho? yakubwiye ko nta myenda afite? Oya, ariko njyewe nuko nshaka kumugurira imyenda, ndetse hari ikibazo kirimo? Uri umushyitsi, waryama ukaruhuka, nanjye mfite umwanya, nimba hari iyindi ashaka nkajya kuyimugurira, nta kibazo. Oya, nizera ko bitari guteza ikibazo, reka njyewe nimugurire, wenda iyo wamugura ntabwo yamugura. Mbatware se? Nta kintu ndi gukora. Turijyana, ikibazo turijyana, reka nimugurire. Manzi, wakambaye undi mupira se? Mubwira ngo yambare n'imyenda yanjye ba. Si ngombwa ngo mwambarane, kandi then reka njye kumugurira imyenda yambaye, nta kibazo, kandi turahatana. Imyenda? Sawa. Manzi, tugende bibiri. Ntabwo uri bugaruke se? Oya, aragaruka, nimara kumushopingira arahita agaruka. Ntacyo, nimunyaruke muri ibyo. Muhaye neza. Kumiwe ni iki? Bamwe bagucurikiyeho imbabura yako bireba. Pfuye none agiye kumugurira iki? Kumugurira imyenda si iki? Uyu mubano uri hagati ya Manzi n'uyu Niyo mpamvu nyine nakubwiye ati dushaka ukuntu ibintu tubikemura mu maguru mashya bitarafata undi murego, kubera ko nibifata umurego nzatibika nigendere dawe urwamba sinzarurwana. Ko mama, igisigaje ni ukugeza akankubita, akankura no ku biryo ndi kurya. Koza akamenya. Mu nda harangiye kubera ubwoba bw'aba bantu. Kandi arabikubwiye, ndakubwira ni kiriya cyana nutagifatirana ntabwo uzagicika da. Ibi bimaze kundenga. Shaka icyo gukora. Umva, cyakureka nkubwire, ariko ibisigaye ndaza kubyitaho, ko ntabyitayeho byangora mu minsi iri imbere. Cyane rwose, ni ukureba icyo ubikoraho pe. Ya hey petit, yabuze sha, uracyakina game sha? Ayayaya, none se ko mba nagushatse nkanakubura, ubizi neza ko nyiryamye, Byana byo muri iyi minsi, dore telefone yabageze ibimara mu cyumba. Ntabwo ari ukuba tukumva, ahubwo ni uko numvaga. Ako reka tubyore, reka tuganire sha, reka tuganire. Dore ndabyutse nsanga cya gikaritasi, undi kiriya gikaritasi ndi uburenganzira bwo kwisanzura sha. Wari uri kumbwira Manzi? Eh, nivuga. Aha wabura n'icyo, ko ejo bundi yaranyiye. Oya, ngo yarakwishe gute? Njye nshaka kumva n'ubu se naho ndabyumva sha. Reka nihutishe ibintu. Rasa ku ntego mbwire, dore mfite gahunda nshaka. Mbona naraje ninjira mu nzu nsanga mbona neza ibase ku meza, itorosho, ari koza televiziyo. Aha, reka burage sha, kuza televiziyo se yabonaga ari ibyumba atangiye koza, ntabwo wagikubise nk'inkonji se? Nibyo nyine nshaka kukuganishaho, nkugeze aho hantu yaranyivuganiye. Byagenze gute rero? Mba ndaje nsanga yahanishije, ari gukoropa televiziyo. Utabeshye se? Ni ukuri kw'Imana. Nta n'inkonji wamusigiye? Mba ndabirebye, si bite Manzi, bite? Aha nta by'inkonji namusigiye, wahora n'iki ko izo nkonji uri kuvuga ari njye bazikubise? Kiriya gipeti se yama gisigaye kigwabyasha, kandi nabonye yarabaye ikimara. Urumva? Reka bajye baguceka. Nahise nigira intare. Baguhe nyoko. Mba mfashe y'amazi yasize ku meza, mba ndamubwira ati yanywa. Yanyuma cyaranyweye. Mba ndamufashe mwinikamo, nimwinikamo abarazuruye ahita batayiga. Amayiga rero, ako rero reka nkubwire, njyewe dore kiriya cyana ndakizi kuva kera sha peti, murabyumva? Kugira inama, wibuke ko n'ubutunzi bwose nyoka afite ari ubw'iwawe, kandi kiriya cyana narumvishe ngo bashobora kuba baragiraga ibirozi, ntagishobora no kuzaguha ibirozi kikanakwica. Oya, wikirirwa ubimbwira ibyo nk'ikirozi. Ariko njyewe buretse ntabwo ndimo mbyumva neza uburyo, ariko reka nkwereke inama ya kigabo, ugomba kugikasa ukakibangamira, cyateka ibiryo byinshi ugakora ikintu gituma gishwana na mama wawe. Nkashyiramo umunyu. Cyateka ibiryo ukamenamo umunyu, byaba ngombwa ugashyiramo n'umuserebanya n'iminyorogoto n'ibiki byose, ibyo ukabikuraho. Mama zabiriye. Ntacyo bitwaye. Mbese yapfuye mama? Ukabimwereka atarabirya nyine, bakagikimbiza kikava hano mu rugo kikagenda. Nkavuga ko ari Manzi wamumuteye. Yego nyine, mbwira ni mama ati dore nafashe iki ya byose vuba vuba ukavana Ariko siko ari byo, azajya yarura ibiryo. Gende nshyiremo Umucunge ibyangiza. Nshyiremo itaka. Ikindi kandi ugomba kujya umuhabya. Abyumvishe? Kuvuga gutya nkahita nibuka ingumi yankubise ingumi y'amazuru. Ingumi gutya ubundi rero nuko kera ubundi najyaga ngera gutya ukubita n'ikintu nkabanza ngakumaramo ubukaritasi. Ugomba gukomera sha, urimo urabyumva? Ugomba kwihagararaho umuntu w'umugabo sha. Urabyumva? Cyangwa kiriya cyana kizabameneshe. Ahubwo hari akantu nari ntekereje. N'ubu ngubu baraza guteka, baza kumenamo amazi. Yego nyine. Ejo bimeze gute? Ni sawa. Nta nubwo ugira impuhwe Imana. Ahubwo wowe iyo uje witura mu kiganiro cy'abantu ibyo birakureba bagutumye. Uyu mupeti se n'uwa nyoko waramubyaye umugira impuhwe. Wajya reba imyaka ufite cyangwa uvana mu bushita aho ngaho reka nigere. Ibintu ari kukwigisha uri kubyumva. Ariko ibintu ari kumbwira nibyo. Nibyo? Nibyo sinzi nimba utari kubyumva ngaho bisigarana ubyiyumva. Rega abana dufite muri iki gihe. Ubundi ibyo wirirwa bagutoza. Ubwiza ukuri kw'Imana nagira ikintu uvuga Manzi nzakwica, wallahi nzakwica burundu none upfe. Uranyumva neza? Ngufata neza niko ugomba kujya uvuga. Uri kunyumva? Ese uko kumfata neza? Manzi we, Manzi uva nkubwire. Uzagira ikintu n'iki na kimwe uvuga. Wallahi nzakwica. Ninjye uri gusubiza gutyo ugomba kumera nk'umwana mfashe neza. Urimo uranyumva? Kandi nta nubwo ari itegeko kugufata neza reka. Urimo uranyumva? Ugiye kugenda wicare muri salo ugaragaze nkaho wishimye, ugaragaze ko nta kibazo mfitanye nawe. Urimo uranyumva? Ubuzima buzakomeza gutya paka ryari? Jya kwa nyoko, aho nyoko ari ntago uhazi. Ntaho uzi? Si ni ngombwa ngo ubimbwire. Nimba waranahibagiwe nzahakwibutsa. Sibyo? Ugomba kujya ugaragarira neza hano hari umushyitsi. Kuko kugukundaho ntawe nzagukunda. Sinzagukunda pe, sinzagukunda ubyumve. Manzi mba numva nakwiyicira. Mva n'imbere. Genda wicare gusa. Genda wicare muri salo. Urimo uranyumva? Genda wicare muri salo ugaragare wishimye kandi. Noneho nsanga uri kurira nkwereke. Wihute se nyine. Cyane iki cyana mwana, iki cyana nzakigiza gute?